Is this family life ministry? Uyu mukuru uyu mugoroba mwene data hari ijambo agiye kutugezaho Uwiteka yamushyize ku mutima. This evening our brother is going to share with us a word that the Spirit put in his heart. Reka tudatinze tubanze tumusengere kugira ngo Imana imukoreshe ibyo ishaka kumukoresha kandi natwe tubone umugisha. Without taking long, let's pray for him so that God can use him. Reka dusenge Imana. Let's pray together. Mana data wa twese uri mu ijuru. Heavenly Father, we thank you. Turagushimye, turaguhimbaje. Uyu mwanya kuri uyu mugoroba umugaragu wawe agiye kutuganiriza ijambo ryawe. Turamusengeye ngo umugirire neza. Mwambika imbaraga zawe, mwambika ubutware bwawe. Ijambo agiye kuvuga sirya, ahubwo ni ryawe mana yacu. Turarisengeye ngo rimanukane imbaraga. Ni ijambo ryawe riratubwira ko ijambo ryari inkota ibagira mu byabiri. Rigira ibyo rihindura. Muri twe rigira ibyo risenya n'ibyo ryubaka rigira ibyo ryuzuza muri twe ni mu izina ryera rya Yesu Kristo tujye twizeye amen amen. Tonight we are going to talk about how to keep the devil under your feet. Kuri uyu mugoroba tugiye kuganira uburyo tubasha gutsinda Satani tukamushyira munsi y'ibirenge byabo. This is a topic that we have been discussing a couple of weeks ago. Iyi ni topic niki cyangwa se n'ikigisho tumaze iminsi tuvugaho. And we are going to continue in the same line of thoughts and speech. Tugiye noneho gukomeza tu muri uwo murongo. But the emphasis tonight is to talk about fighting the devil, but in a family. Ariko kuri uyu mugoroba tugiye ni gute warwanya umwanzi mu muryango wawe. The reason why we are going to talk about families is that when it comes to devil fighting in a family, the fight becomes ferocious. Impamvu tugiye kuvuga ku buryo umuntu yarwanya Satani mu muryango we nuko abadayimoni bateye umuryango bari kurwanya intambara ibikaze. There are many areas where the devil comes and attack. Ni mu buryo bwinshi abadayimoni batera umuryango kandi bakawataka. Let me enumerate some. Probably you will see that probably your family as well is under attack of the devil. Reka ngende ngiye kuvuga zimwe mu buryo abadayimoni batera ingo cyangwa imiryango yacu birashobora kuza kubonamo zimwe mu buryo uri guterwa nawe. You will find a time when the communication between you and your husband does not work at all. Uraza ku hari igihe kimwe ubona ko communication cyangwa se ibiganiro hagati yawe n'uwo mwashakanye bitari kugenda na gato. Know that that's an attack. Ujye umenya ngo aho mwatewe. Also, there's a time when there is anger, rudeness, and abuse in a family. You see that your partner really is all the time angry with you, or he is all the time rude with you. Hari igihe ubundi buryo bwa kabiri umujinya ukabona uwo mwashakanye agufitiye umujinya arakurakarira wavuga akakubwira nabi akagusubiza nabi nta jambo ryiza cyangwa nta neza isohoka muri we aho ujye umenya ko mwatewe. There is also a time when I feel that forgiveness does not come easily. Hakaba noneho ubwo wumva kubabarira mugenzi wawe bitari kuza vuba vuba. There's also a time when there is the depression and negative emotions come and spoil the atmosphere in the family. Hari igihe noneho wumva depression cyangwa ubwigunge agahinda ukabona nibyo byuzuye mu muryango wawe. There is also the time when the devil uses children who do not listen or obey to you. Noneho hakaba n'ikindi gihe Satani ari gukoresha abana mu rugo rwawe ntibakubahe ntibakore ikintu na kimwe nk'uko ubishaka. The devil can attack also using finances. You fall into debts that you cannot even overtake or overcome. Umwanzi noneho ashobora gukoresha amafaranga mukagira ibibazo by'amafaranga mu rugo ku buryo mutabasha gukemura n'ibibazo byanyu. You can also find the time when the devil attack one of you and the person start having some addictions. Noneho hari n'igihe uzabona umwe muri mwe umufasha wa cyangwa se umutware wawe yaratwawe n'ikintu runaka umutima we waragiye ku kintu runaka. Also, there is a time when you have bad influences from outside
they come and you don't know how to control the situation. One person is receiving some instructions from outside of the marriage, and that impacts your relationship. Hari ikindi gihe noneho uzabona ubundi buryo umwanzi abateramo ugasanga umwe mu bashakanye arakontrolwa na influence zo hanze ugasanga abantu bo hanze nibo bamubwira uburyo agomba kwitwara mu rugo wowe ntaba kikumvira umugabo ntaba cyumvira umugore we umugabo ntaba cyumvira umugabo mu rugo. There is also a time when you observe that the person does not give you any priority. She's busy or he is busy with other people or other businesses. Hari ikindi gihe none muzaterwa ukabona uwo mwashakanye ntakwitayeho yitaye kubo hanze cyangwa se yitaye ku bindi bintu nta gihe nta mwanya ashaka kuguha. I cannot enumerate everything without saying that there is also attacks which come in infidelity, and it comes and shakes your foundation. Sinarangiza ibi ngibi ntavuze ukundi guterwa abashakanye bagira umwe agaca inyuma uwundi iyo umwe yahemukiye undi agaca inyuma undi nabyo bisenya urugo biraruzunguza. There is also the time when the devil attack your thoughts and you think that the best way to survive is to divorce. Hari ubundi buryo shitani azabateramo yabatera kumva ko inzira nziza yo gukemura ibibazo ari ukurusenya ari ugutandukana. When we read in Ephesians chapter 10 verse 6 to 12 dusomye mu Befeso ibice 10 umurongo wa gatandatu kugeza kwa 12 we see that we are engaged in a serious battle. Tubonako turi mu ntambara ikaze. And especially when the family is concerned. Cyane cyane iyo umuryango noneho bireba umuryango. Ephesians chapter 10 verse 6. Abefeso igice cya 10 umurongo wa chapter 6 verse 10 to 12. Abefeso igice cya gatandatu umurongo wa 10 kugera kwa 12 mutubabare twari twibeke ntago ari ibice 10 ntabibaho. Yes, Ephesians chapter 6 verse 10. Abefeso gatandatu umurongo wa 10 and let's read verse 12. Reka dusome kuva ku 10 kugera kuri 12. Yeah, but I want to read only verse 12. Tugiye gusoma 12 gusa. For our struggle is not against the flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the power of the dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realm. Kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware, n'abafite ubushobozi, n'abategeka isi y'umwijima, n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. This shows you what makes you unrest in your family. Why and where the problem is coming from. Ibi biragaragaza uburyo utagomba kwicara ngo wumve ugeretse ukuguru ku kandi mu muryango wawe. Biratwereka intambara yacu iva n'impamvu ziza. You are not happy in your marriage. Urumva utishimye mu muryango wawe. Because you are on a fight. Kubera kuri ku rugamba. You are fighting with some principalities. Urakirana n'abafite ubushobozi. You are fighting against the power of dark forces. Urarwana n'abafite ubutware n'ubushobozi bw'isi y'umwijima. One thing that I want to tell you, if you want to keep the devil under your feet in your family, don't consider your partner as your enemy. Ikintu numashaka kukubwira kugira ngo urwane neza mu muryango wawe, reka gufata uwo mwashakanye nk'aho ari umwanzi wawe. Because we have a struggle, we have a fight here, which is the devil. Kuko dufite intambara, dufite umwanzi turi kurwana nawe, ari we Satani. So you are engaged in how, in somehow, in a fight. And the devil can pass through different areas, as I have mentioned. Mu byukuri rero ubyanjye cyangwa ubyemere turi ku rugamba kandi abanzi b'umuntu aribo badayimoni bari guca mu nzira imwe cyangwa indi kugira ngo barwanye urugo rwawe. When we read in 1 Peter chapter 5 verse 8 iyo dusomye muri Petero wa mbere ibice 5 umurongo wa 8 we see how our enemy
is. Tubona uburyo umwanzi wacu ameze. We read, be alert and sober mind. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion, looking someone to devour. Mwirinde ibisindisha mube maso kuko umurezi wanyu Satani azerera nk'intare yivuga ashaka uwo yaconshomera. Sometimes we think that this verse is only for our everyday life as Christians. Harije dutekereza ko iri jambo ari rya buzima bwa buri munsi nk'abakristo. But this is very particular to family members. Ari kiri ni ijambo ryihariye ku bantu mu muryango. Be alert. Mube maso. Be vigilant. Mube maso. And be sober. Kandi mwirinde ibisindisha. Because your enemy. Kubera ko umwanzi wanyu. Who is the devil? Ari we Satani. He is prowling around. He's going around. Arabazengurukaho. He goes around. Arazenguruka. He wants to find a gap. Arazenguruka kugira ngo arebe icyuho yakwinjiriramo. And when he finds a gap, kandi yabonye icyuho, he jumps on you as a lion. Asimbukira kuri wowe nk'intare. So that he can devour you. Kugira ngo agushwanyaguze. So if you don't know, see, sometimes I watch YouTube videos of animals in the nature. Rimwe na rimwe hari igihe njya ndeba nk'udufilime tw'inyamaswa mu ishyamba. But I don't like to see how the lion kills its prey. Ariko mu bintu nanga kubona intare iri kwica umuhigo ifashe. Because all energy. Kubera ko imbaraga zose. It uses all energy to kill immediately its prey. Ikoresha imbaraga zose iri kwica umuhigo wayifashe. He catches the neck. Iyifashe ku ijosi. When he catches the neck, he doesn't want to release. Iyifashe ku ijosi ntabwo ishobora kurekura iyo nyamaswa yafashe. He will release it when he makes sure that there is no air. The animal has died already. Intare irekura inyamaswa umuhigo ifasha ari uko imaze kumenya neza ko itakirimo umwuka. That's, imagine that's now how the devil works. Tekereza uko nguko niko Satana asimbukira kuba Kristo no ku ngo. Do you see how that's very serious? Urabona ukuntu turwana intambara ikomeye? Your enemy, the devil, is going around. Umwanzi wawe arazerera iruhande rwawe. And he goes like a lion. Kandi azerera nk'intare. He's looking for you to devour. Kandi arakuzerera hakuzengura kugira ngo arebe ko yagucakira kugira ngo agushwanyaguze. He wants to destroy your family. Arashaka gusenya umuryango wawe. Using different ways. Akoresheje inzira zitandukanye zimwe cyangwa izindi. That's why you need to be very vigilant. Niyo mpamvu usabwa kuba maso cyane. So that you don't fall into his hand. Kugira ngo utagwa mu maboko y'umwanzi. But why the family? Kubera iki umuryango? Why Satan wants to destroy the family? Kubera iki Satan ari guhiga imiryango muri iki gihe ngo ayisenyagure? Wants to first of all, he wants to destroy the family because that's where there is incubation. It's an incubation place for his destroyer. Impamvu ya mbere ashaka gusenya umuryango nuko niho hantu hambere, place of his destroyers, niho hantu hambere hari abo ashaka abazamwica, niho hantu hambere hari abamusenya. Because when a child is born, kubera ko iyo umwana avutse, he is born like an army of God. Aba avutse nk'ingabo ya Kristo. So, and that child has to be raised in a family. Uwo mwana rero agomba kurererwa kandi agakurira mu muryango. Imagine if that child is born in a destroyed family. Ngaho mutekereze iyo uwo mwana avukiye mu muryango wamaze gusenyagurika. What happened is that that child will destroy also his children. Later on, when he grows up. Umwana nawe azakura asenyaguritse nawe azasenyagura be mu gihe azakura. When we read in Revelation chapter 12, iyo dusomye mu byahishuye ibice 12 from verse 1 to 6, umurongo wa mbere kugera kwa gatandatu, probably we are not going to read the whole chapter, ntabwo wenda turi busome icyo gice cyose, but I read from verse 3.
ariko ndasoma umurongo wa gatatu gusa. To read, then another portent appeared in heaven, a great red dragon with seven heads and ten horns and seven diadems on his head. His tail swept down a third of the stars of heaven and threw them on the earth. Then the dragon stood before the woman who was about to bear a child, so that he might devour her child as soon as he was born. Yeah. From verse 3 to verse 4. Murongo wa gatatu kugera kwa kane, mwijuru haboneka ikindi kimenyetso, mbona ikiyoka kinini gitukura gifite imitwe irindwi n'amahembe cumi, no ku mitwe yacyo gifite ibisigo birindwi. Umurizo wacyo ukurura kimwe cya gatatu cy'inyenyeri zo ku ijuru, uzijugunya mu isi. Icyo kiyoka gihagarara imbere y'uwo mugore waramukwaga, kugira ngo namara kubyara gihere ko kirya umwana we kimutsotsobe. The devil was waiting the woman to give birth. Satan yarategereje kugira ngo umugore namara kubyara, so that he can devour the child. Gihita kirya icyo kiyoka ngo gihita kirya uwo mwana. This is actually how he works. Uku niko Satan akora mu byukuri. So he waits for any, here probably this can have a multiple interpretation. Aha ngaha ashobora kubusobanura butandukanye. But I wish to go straight to this message, to show you how the devil works, how his strategy works. Ariko hano icyo nshaka ngiye kukwiyerekera ni uburyo Satani akora ku miryango yacu. As soon as a child is born, the devil is there to see how he may devour that child. Igihe cyose umwana avutse mu muryango, Shetani aba arekereje ngo arebe uburyo yakwica cyangwa yakwangiza urwo ruhinja ruvutse. In one way or another. You may say the child probably will not be killed physically, but the child can be killed emotionally, intellectually, and later on his separation with God will settle. Umwana ashobora kudapfa mu buryo bw'umubiri ngo umubone ko apfuye, ariko agapfa mu buryo bw'ibitekerezo, agapfa mu buryo bw'amarangamutima, agapfa mu mitekerereze ye. That's how he does. As soon as a child is born, know that there is a devil around who wants to devour that child. Ngo kuko Satani akora mu gihe umwana avutse mu muryango, dayimoni aba ari aho hafi ashaka ngo yice yangize abo bana bari kuvuka. The next thing, of course, the devil has many plans, but allow me to pick this one and move on. Ndabizi umwanzi afite imigambi myinshi, ariko reka mvuge kuri umwe hanyuma dukomeze. He wants also to harm our witness. Ashaka kutwicira ubuhamya. Because when probably you have met people who divorced. Birashoboka ko wahuye n'abantu batandukanye mu miryango yasenyutse. The first thing that you realize in them is regret. They regret in themselves. Ikintu cya mbere ubabonamo ni ukuregreta cyangwa kwicuza. Some are shameful even to say it. Bamwe bumva bafite n'ikibazo cyo kuba babivuga. Some feel like they are defeated. Abandi bumva ko batsinzwe. That's how the devil wants you to feel. Uko niko Shitani ashaka ngo wiyumve. That's where he wants you to bring. Ibyo nibyo Shitani ashaka ngo umere gutyo. He wants to destroy your testimony. Ashaka kukwicira ubuhamya. Your witness. Ubuhamya bwawe. So that you feel shameful. Kugira ngo wumve ufite ukozwe n'isoni. You feel embarrassed. Kugira ngo wumve ukozwe n'isoni mu kubyakubayeho. That's the plan of the devil. Ariko uwo ni umugambi wa Shitani. That's why we have to fight him seriously. Niyo mpamvu tugomba kumurwanya dushikamye. Tonight I wish to talk about one principle that we have to use to fight him. Kuri mugoroba no mashaka kukubwira nkihame rimwe ryo kumurwanya kandi ukamunesha. When communication does not go well in your family. Igihe wumva utari kuvugana neza n'uwo mwashakanye. When anger and rudeness is going around in your family. Igihe abadayimoni b'umujinya n'uburakari bari kwivururunga birukanka mu rugo rwawe. When you see the devil using your children not to obey you,
being there as robbers in your home. Igihe uri kubona mu rugo abana bahindutse mico yahindutse bari kugusuzugura mu muryango. Let me advise you one thing. Reka nkubwire ikintu kimwe gusa. There are many things that we'll discuss later, but tonight I want to emphasize only one thing. Hari ibintu byinshi tuzavugaho ariko uyu mugoroba numva nshaka kuvuga ku kintu kimwe gusa. Remain peaceful in the storm. Gira amahoro yo shakisha amahoro yo mu mutima muri icyo gihe kimiyaga. Remain peaceful in that time. Gerageza kushakisha amahoro yo mu mutima muri icyo gihe kigoye. Don't go crying to everyone that you find. Reka kuvuza induru ujya kubwira ujya kurira buri wese ubonye. I know that when you have an issue, what comes first is to go and tell it to friends, family members, and so on. Hara ndabizi hari abantu iyo bagize ikibazo ikintu cyambere wabumva wakwihutira kujya kubwira wenda bo mu muryango wawe inshuti abavandimwe nk'ibintu. It's true you are feeling bad in your heart and you need to share that with someone. Ni byiza koko iyo ufite umubabaro ukeneye umuntu wajya kubwira. But in sharing, remain peaceful. Ariko no mu kubwira umuntu ako gahinda kawe gerageza ugumana amahoro yo mu mutima. Trust God that He'll do something special in your life. Izere Imana kwishobora kugukorera igitangaza mu buzima bwawe nuko bimeze gutyo. What the devil wants when he wants to defeat you is first of all to threaten you and feel that you are defeated already. Kubera ko icyo umwanzi ashaka ni ukugira ngo wumve ko yagutsinze yakunesheje akubuza amahoro. And after accepting a defeat, then you are defeated. Kugira ngo numara kwemera kutsinzwe nyine utsindwe. But when you have the peace of mind, ariko iyo ufite amahoro yo mu mutima, you are strong to fight until the end. Urakomera ukavuga ngo nzarwanya umwanzi shetani kugeza ku iherezo. And this is one of the strategy to remain peaceful in the storm. Strategy rero ya mbere yo kumunesha ni ukugumana amahoro yo mu mutima muri icyo gihe cy'ibigeragezo n'imiyaga. One strategy to use is to let God handle it. Kugira ngo ugire ayo mahoro rero bisaba kureka Uwiteka gushyira ibyo byose ku Uwiteka kugira ngo abigufashemo. Do you have issue with your husband? Ufite ibibazo n'umugabo wawe? Let God handle him. Reka Uwiteka aba ari umugufasha. Do you have an issue with your wife? Ufite ibibazo n'umugore wawe? Show her to God. Mwereke Imana. Let God handle her. Reka Imana aba ari imufata. Because you cannot fix her. Kubera ko ntabwo ushobora kumugorora. You cannot fix him. Ntabwo ushobora kugorora umugabo wawe. Go to your knees and present her to God or him to God. Because he's his maker or her maker. Jya ku birenge by'Uwiteka umwereke Imana kuko niwe wamuremye ni nawe uzi uko yamugorora. When we read in second Chronicle chapter 20 verse 15 we read the following. Dusomye mu ngoma za kabiri ibice 20:15. Reka tuhasome twumve. Let's read quickly second Chronicles chapter 20, verse 15. We read. He said, "Listen, King Jehoshaphat, and all who live in Judah and Jerusalem. This is what the Lord says to you. Do not be afraid or discouraged, because this vast army, for the battle is not yours, but God's." Aravuga ati, "Nimwumve yemwe Bayuda mwese namwe baturage b'i Yerusalemu mwami Yehoshafati. Uku ni ku Uwiteka avuze, mwitinya kandi mwe gukurwa umutima n'izo ngabo nyinshi, kuko urugamba atari urwanyu ahubwo n'urw'Imana." The battle is not yours. Intambara si yanyu. Let God handle it. Rekuiteka rurwane. The problem that we face all the time in our family issues is that we take things as our own. Ikibazo tugira mu miryango yacu nuko igihe cyose dufata urugamba nk'aho ari urwacu. We need to fix her.
ndashaka kumutunganya. She needs to understand how she makes me feel. Ndashaka ko uyu mugore mwumvisha kumva uburyo yandakaje. I wish this husband not to have a peace until he repents. Uyu mugabo ntazabona amahoro mpaka ansabye imbabazi. That's how we do all the time. Uko niko dukora mu ngo zacu kenshi. But that's not how we have to fight. Ariko ntabwo ari uko nguko twagakwiye kurwana. The fight is not yours. Urugamba si urwawe. Let God handle it. Reka Uwiteka kurwanirire. And when you let God handle her or him, kandi Uwiteka nakurwanirira kuri we cyangwa ku mugore cyangwa ku mugabo, you will find that he handles it very nicely and well. Uzabona ko Uwiteka muhinduye neza cyane. And you will find the peace in the storm. Kandi uzabona amahoro muri izo ntambara urimo. This leads us to the second point of how to find peace in the storm. Ibi biratujyana ku ntambwe ya kabiri yo kureba uburyo dushobora kubonera amahoro mu gihe turi mu bigeragezo. Spend time with God. Gushaka igihe n'Imana. Let me tell you weakness of people. Reka mbabwire intege nke z'abantu. When we have a problem, iyo dufite ibibazo, be it at home, haba mu kazi, haba mu rugo, be it at work, haba ku kazi, be it between friends, hagati y'inshuti, what we do is to go and tell other people what we are passing through. Ibintu dukunda gukora nk'abantu ni ukujya kwirukankira runaka kumubwira ibyo turi gucamo. You tell them you don't know what's going on. Ukagenda ukabwira ngo ntabwo uzi ibyo ndi gucamo. It's so hard for me. Ibi birankomereye. But let me tell you, ariko reka nkubwire ikintu. We are losing time. Uri gutakaza umwanya wawe. Spend time with God. Fata igihe n'Imana. Because when you present that issue before God, kubera ko iyo ufashe ibyo bibazo ukabijyana imbere y'Imana, then God, what he does, he gives you peace in that time. Imana ikiguha, iguha amahoro muri ibyo bigeragezo niyo miyaguri. But when you take that issue to different people, ariko iyo ufashe ibyo bibazo byawe ukabijyana hirya no hino mu bantu, you have a different answers and solutions. Baguha ibibazo buri wese akurikije n'ibyo atekereza. And you are confused in between. Ugasanga uba ugize confusion. And sometimes you follow a bad advice. Rimwe na rimwe ugasanga ukurikije n'inama mbi. And then you destroy your family easily. Ugasanga usenyaga uyu muryango wawe. And you are destroyed too. Nawe ukisenya ubwawe. But when you spend time with God, ariko iyo ushatse igihe n'Imana, God will lead you. Imana irakuyobora. And he will give you peace. Kandi kaguha amahoro. And will be peaceful in the storm. Kandi uzagira amahoro muri ibyo bigeragezo n'imiyaga uri gucamo. Brothers and sisters, I wish to stop here tonight. Bene data, reka duhagarara kuri uyu mugoroba. I wish you to spend time with God. Ndakwifuriza kugirana igihe n'Imana. And also, let God handle the situation. Kandi ureke Uwiteka afata ibibazo byawe. So that you can find a peace in the storm. Kugira ngo ubashe kubona amahoro mu bigeragezo. And when you have a peace in the storm, kandi nugira amahoro muri iyo miyaga n'ibigeragezo, you will put the devil under your feet. Uzashyira Satani munsi y'ibirenge byawe. Because when he comes, you'll tell him, go Satan. Kubera ko igihe cyose azaguza gute, uzamubwira ngo mva inyuma Satani. Because my father God is in control. Kubera ko data wo mu ijuru ari gukontrola ibi ngibi byose. Let's pray together. Reka dusenge hamwe. Heavenly Father, Mana data wa twese, thank you for this moment. Urakoze kubw'aka kanya. I bless anyone who will listen to this message. Umugisha buri wese wumvishije iri jambo. I bless them tonight. Tubasabiye umugisha uyu mugoroba. And I pray for everyone who is passing through. Kandi dusenge buri wese uri kunyura mu bigeragezo, uri kunyura mu miyaga itandukanye, mwami Mana. Baha amahoro yo mu mutima. Even though the storm is so big. Kandi nubwo imiyaga ikomeye Mana ari myinshi. But remember them and bless them. Ariko bibuke ubahe umugisha. Remember them, Lord, tonight. Bibuke Uwiteka Imana nyiringabo kandi ubahe amahoro. With your Holy Spirit, I pray that you can bring them closer to you. Ubagirire neza ubegeze bugufi bw'Imana. In the name of Jesus, I pray. Izina rya Yesu niho tubisabye. Amen. Murakoze tusoza ikiganiro cyacu kuri uyu mugoroba. Thank you. We close our program here tonight. Naho kuwa gatandatu taha. See you next Saturday. Bye-bye. Bye-bye. The video has ended perfectly.